kwica. ariko dufite ubwo butunzi mu nzabya z'ibumba kugira ngo imbaraga zisumba byose zibe iz'Imana zidaturutse kuri twe. Amen. Ariko ziturimo. Muvuge ngo amina cyane. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana. Haleluya. Nkimara gusoma aya magambo, abahanga mu kumva inganzo y'Imana no kumva iby'Imana ishaka, mwamaze kumva neza umuvuno wa Nyagasani. Haleluya. Mwamaze kumva umuvuno w'Imana igiye gukorera muri iri teraniro. Yesu nashimwe cyane. Avuga ati banza uvuge wenda twumve, abatarabyumva. Haleluya. Abumvise. Haleluya. Amen. Bibiliya itubwiye ku mugabo umwe ukomeye, umugaba mukuru w'ingabo z'Isiriya. Uyu mugabo akaba ari umugabo udasanzwe. Yari umugabo ukomeye w'intwari, kandi akaba ari n'umutoni kuri shebuja. Ushobora kuba uyoboye ingabo rwose, uri n'umuhanga w'intambara, ariko utari umutoni kuri shobuja, muhuzwa n'akazi tu. We rero yari abifite ari bibiri. Yari umugaba w'ingabo z'umwami wa Isiriya, ndetse icya kabiri yari umutoni kuri shebuja. Cya gatatu rero, ngo Imana ikanyurira muri we igakora ibikomeye ku bw'icyo gihugu n'umwami wacyo n'ingabo ayoboye. Yesu nashimwe cyane. Ni ukuvuga ngo yari afite favor. Haleluya. Bwira mugenzi ngo Imana iguhe favor muri iri teraniro. Igire favor, ugire igikundiro mu izina rya Yesu. Ni ukuri pe. Bimwatura hari kubimumbwira uti Imana iguhe igikundiro muri iri teraniro. Ngo ni Uwiteka Imana yaheshaga Abasiriya kunesha abanzi babo. Bivuga ngo Imana yanyuriraga muri we, agapanga neza, akagaba ingabo neza, ababisha be akamenya uburyo arwana nabo, akabacira imivuno, akabatsinda. Ngo kandi ari Uwiteka ukoreye muri we. Nukuri namani yari uwo kugirirwa neza n'Imana. Yesu nashimwe cyane. Umugisha burya uravukanwa, umugisha burya ntubyiganirwa, uw'Imana yaha yarawuvukana, akazarinda usazana. Yo umugisha burya ntubyiganirwa. Bwira mugenzi ngo umugisha wawe uraharisha. Ntukangwe n'iminsi uhagazemo, ejo hawe ntago bahazi. Vuga ngo amina cyane. Kandi ukurikiye ukuntu wavutse, wasanga Imana yarahabaye. Ndagutangariza ko ikomeje kuhaba rero. Imana ishimwe. Yari umugabo w'umunyamaboko. N'ibintu bigera nko kuri 5 byarangaga uyu mugabo. Ngicakane yari umugabo w'umunyamaboko, kandi ngo w'intwari. Haleluya. Yari umunyamaboko. Hari abantu b'abanyamaboko bako bataba intwari, agakora agera ahantu hakananirwa, kandi wamureba kubizigira ukabona kabisa ni umugabo utagerekwaho wundi, ariko ibikorwa bye bikageraho bigarukira. Uyu rero yari umugabo w'umunyamaboko kandi akaba intwari. Kabaho ukaba intwari, kabaho ukaba intwari, ukaba indega baganizi. Ntugasubire inyuma, ntugasubire inyuma mu gihe kitabaharo. Icyarangaga uyu mugabo Namani ntiyajyaga asubira inyuma, yagabye urugamba. Yageraga kuri objective, yatahaga atahanye iminyago. Ikiri gikurikiyeho, ingabo zose yarwanaga nazo ntabwo yasubiraga inyuma atazitsinze. Ntiyari intwarira, yari intwari ntiyariyo. Kandi umenye ko ibyo byose byavaga ku Uwiteka, ngo ni Uwiteka Imana yanyuriragamo kugira ngo aheshe gutsinda abanzi be, maze intsinzi igataha Isiriya. Yesu nashimwe cyane. Ngo ariko pamoja na hiyo nubwo byari bimeze bityo, yari afite akabazo. Muvuge ngo akabazo. Muvuge ngo akabazo. Mbaraza mugenzi, hari akabazo ufite? Hari akabazo ufite? Karahari? Haleluya.
hari uwakureba wiyicariye wirebera neza wiyambariye neza akagira ngo wagezeyo, nyamara nubwo bigaragara gutyo hari ibikubonekaho, ariko hari akabazo. Muvuge ngo hari akabazo. Kandi agutangariza ko muri iri teraniro aka kabazo nako, kuko wagiriye umugisha ku Uwiteka Imana, na ku Uwiteka arakarandura. Tera haleluya. Ntabwo nshaka kuvuga ku bijyana n'amani ngo mvuge uburyo ibyo byose ni ibyarangaga uyu mugabo, kuko hari ikigiye kumubaho mugiye kumva. Muvuge ngo amina cyane. Bibiliya yatubwiye ngo uyu mugabo ngo iyo yagabaga ibitera agiye gutera ababishabe cyangwa igihugu runaka, ngo hagati muri bo yapangaga urugamba neza. Akavuga ati mwebwe murarasa, mwebwe muratera induru, cyangwa se mwe muracaha, ngo areka karemamo n'umutwe w'abanyazi. Siko twasomye? Twabisomye ntitwabisomye? Akavuga ati turakubita, turafata, turafata mpiri, turafata kandi turafata byose. Ariko ngo karema mutwe ati mwebwe mujya abandi bamo barwana, namwe munyage, mugira ibyo muzana. Niba hari ubutunzi, niba hari iby'igiciro, mubizane. Kandi kigaragara umuntu wateye akanesha aranyaga, arimo rero n'umutwe w'abanyazi. Noneho rero icyo Imana yampaye kumenya, reka nze nkibamenyesheje, reka nkibamenyeshe namwe, nuko mu bintu byanyazwe ngo hanyazwemo akana k'agaki, akana k'agakobwa kari aha. Haleluya. Umva reka nkubwire, baranyaze banyaga iby'igiciro biruta ibindi. Muvuge ngo amina cyane. Mu ntambara zose yarwanye, mu minyago yose yazaniye shebuja, ndetse kugeza igihe amugiriraho ubutoni bukomeye, yari atarabona icy'umumaro. Ngo ari ku munsi umwe atera Isirayeli. Haleluya. Ngo atera Isirayeli agenda arakubita pe, arafata, arangije ngo mu byo banyaze banyagamo akana k'agakobwa. Utarya burusheti, mwanyumvise neza? Utabaga nk'ihene ngo urye burusheti uvuti dukweye igihene kibyibushye reka tukirye burusheti cyangwa tugiteke boyiro. Bazana amakana k'agakobwa k'Isirayeli ngo bakajyana iwabo. Haleluya. Barangije ntibakajyana ahandi, tiri bakajyana hehe? Kwa Namani, ku mugaba mukuru w'ingabo z'Isiriya. Haleluya. Kagezeyo ngo bagakoresha imirimo yo mu rugo, imirimo nyine y'umuntu nyine w'ingaruzwa muheto, abantu bafashe bakuye ku rugamba cyangwa bakamunyaga, bahakoraga imirimo nyine, urabyumva, imirimo nka ya yindi, urabyumva. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo uyu mugabo aba igihangange, uyu mugabo yemerwa na shebuja, ndetse umwami amugiriraho umugisha pe, kugeza igihe umwami w'Isirayeli yavuze ati tudafite Namani amahanga yatugasha yaturangiza. Ariko ngo Uwiteka arabyitegereza, aravuga ngo mwanyaze byinshi, mwibwira ko hari icyo mufite, cyane cyane ubu nguyu ushimwa imbere y'abandi, ariko ntabwo mwigeze mumenya yuko njyewe ari njye wanyuriraga muri we kugira ngo apange neza atahane iminyago. Umugambi wanjye rero uri kuri uyu mwana w'umukobwa. Haleluya. Icyo nshaka gukora ndagicisha. Reka nkubwire muri iri teraniro, bwira munyarwanda ngo ceceka wumve. Ahantu Imana yateguye ikintu cyawe, yateguriye ikintu cyawe, inzira igiye gucamo ni ahantu hadatekerezwa. Narivuze ngo inzira y'ibyawe ntabwo iri kumenyekana ku bantu, ni umugambi w'Imana ugiye gusohora, kandi ugiye kunyura ahantu hadasobanutse. Umukozi wo mu rugo, haleluya, uzi ko yaba umukozi wo mu rugo agakiza igihugu.